n'imbunda zirimo gucuranga indirimbo. Yewe abarwanyi ba M23 bongeye kwirahira mu buryo bukomeye. Yewe ngibi barabirambiye mu buryo umwe cyangwa ubundi, kuko ngo ibi bintu birimo kubabaho byo nakasa murwe n'imirwano karundura turi buze guhera muri update zigezweho kuri wa gatandatu Masisi muri territoire. Hakomeje kumvikana icyiswe operation Karabutaka Rutura, turaje tuyigaruke mu buryo bwimbitse. Si ibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande Nyiragongo naho irunu rwe rwambikanye, yewe byateje ubwega bukomeye cyane mu gisirikare cya M23 hafatiwe mateka. Turaje tubirambure muri raporo igezweho y'ingenzi. Si ibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bwongeye kwemeza aka umugani ko ngushaka urupfu asome impyisi. Ingabo za M23 ibyo bari kubona ku birongo imbere ku rugamba bidahagije, ahubwo icyiswe amakompora bateganyirijwe ku munsi nibyo bintu ngo bitangaje cyane. Yewe ngo n'igihugu cy'u Rwanda kirarya kiri menge mu buryo bukomeye, nacyo ngo cyatungurwa n'ibitero Karabutaka. Umwe mu bajenerali bakomeye bari mu gisirikare cyo kubwa Habyarimana mu gisirikare cya ex-fari byemejwe neza ko ubu bamaze iminsi mu namaro kokoma yacakiranwaga muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, irimo Padiri Nahimana ufite guverinoma ikorerwa mu buhungiro ubanga rikomeye, ngo yaje guhura n'ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Yewe ngo na Felix Antoine Tshisekedi gabifitemo akaboko mu buryo bukomeye, birimo gupangira igihugu cy'u Rwanda mu bundi buryo muri sensibilite yemejwe n'abasesenguzi. Yewe ngo ibintu byongeye gukamera. Kapiteni Sagahutu ngo mwese muzi mwakomeje kumva muri rezo sosiyo bivugwa neza ko ya joininze igisirikare cya FDLR ngo yaba agiye kuyobora ibikorwa byose bya gisirikare. Uruhande rw'ingabo za FDLR zi muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, yewe ngo zikirwanaho mu bundi buryo, ibyo byose twabimenye. Turaje dufindure ibicuritse ubundi tukugeza amakuru agezweho, umutekano politiki na diplomasi byose bikubiye hamwe. Mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu murongo mugari w'amakuru agezweho. Mwibuka kudushyigikira mukando like, subscribe munsi gato y'iyi video. Tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi. Ubundi ngo iyo uganiriye na Felix Antoine Tshisekedi bwana Faci Beto akubwira neza ko amasezerano ari umwenda, ngo ntayibagiwe neza ko barimo guhurwana n'igihugu cy'u Rwanda hano mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Yewe ngo M23 nabwibaho mu bundi buryo, ibyo byose bikumvikana noneho mu mujinya ukomeye cyane. Yewe nk'umurandura nzuzi Felix Antoine Tshisekedi afitiye umurwe M23 n'abo bafatanya kuri foro z'urugamba, ibyo byose bikomeje kumvikana noneho mu bitero Karabutaka bimaze iminsi byaribasiye bikomeye cyane igisirikare cya M23. Yewe FARDC bongera kuyikomera amashyi mu bundi buryo. Yewe ikintu cyari cyo cyose ngo cyakorwa ariko ngo ukiri ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo kubukiniramo uko wiboneye, ngo ibyo nawo byabaho nk'uko bakomeje kugenda babyivuga mu byivugo bitandukanye bikomeje kumvikana muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Kakao Mugani ni koko komeje kuba ku gisirikare cya M23. Yewe ngusha ku rupfu ngasoma impyisi, ngubu nibyo birimo kuba kuri iki gisirikare cya M23 ngo kiri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Bikemezwa neza ko mu bice bitandukanye birimo territoire ya Masisi ngaha bamaje kuhahurira na kaga bise Karabutaka, kuko ngo enewo zose za M23 zabaye nk'aho zatakiwe icyarimwe. Ngo kandi ku ruhande rumwe, yewe nk'ibikorwa bya gisirikare bya nyabyo ngo bitari byatangizwa ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ariko batangaza ko muri territoire ya Rucuro za Rubero hose za Nyiragongo hakomeje kumvikana kuri purana kudasanzwe kw'ingabo za FARDC, uhuriro zazo ndetse n'abo bafatanya bose ku mirongo imbere ku rugamba bashoza urugamba rw'ingutu ku ngabo za M23 muri neo zabo, ndetse hakagwa abasirikare benshi ku rwego rudasanzwe. Ibyo byose byakomeje kumvikana mu nkuru zikomeye ariko tutari buze kwibandaho muri aka kanya. Update itugezeho mu masaha birashize yemezaga neza ko mu misozi irimo miremire hagaragaye ikintu cyiswe operasiyo injyana muntu
igisirikare cya M23 bacyagoteye bya nyabyo ndetse ngo ikiswe imbunda karabutaka zabatswe. Bamwe na bamwe bakemeza neza ko hari n'umuyobozi ngo uyoboye kuri foro y'urugamba ku ruhande rwa M23 waba wacakiwe ku ruhande rumwe. Ni operasiyo yagaragayemo ingabo z'Abarundi ndetse n'abafatanya ku ruhande rw'abazarendo, yewe ngaha bakije umuriro bya nyabyo baraharwanira barangije bahagira intabire ngo n'ibiti bya nyabyo byagendaga bihirima kubera ngo ibikoresho byari byitwaje n'iki gisirikare byo ku ruhande rwa FDC, yewe ikintu cyiswe snipers waje nk'umucunguzi neza neza ngagakuramo akazi bikomeye cyane abarwanyi b'umutwe M23 ngo bigatuma umubare w'abakomeje kugenda bapfira ku mirongo imbere ku rugamba ku ruhande rwa M23 wiyongera ngo yari imisaraba hafi 51 yose ngo yaje kubaboneka mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ubutegetsi bwa Congo yewe ngubu bwakanuye ndetse ngo barimo kureba ikijisho ubutegetsi bw'u Rwanda hano i Kigali bya nyabyo ngo intambara yo ngiri ku gasongero ngo wasigaje guturitswa bya nyabyo ngo bikagera ku rundi rwego. Byemejwe neza ko mu bitero karabutaka ngo bimara kugenda bigaragazwa hano muri burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo birimo insinzi karabutaka. Ibyo byose ngo birimo kongera confidence ku kibuga cy'umurwano uko buryo FDC nabo bafatanya ku mirongo y'imbere ku rugamba batangiye kumva neza ko gutera igihugu cy'u Rwanda ari ibintu byoroshye ndetse n'intambara ngo bayitsinda mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Umwo kuri yo yewe ngo wo ukomeje kugenda ugaragaza neza ko intambara bayiteguye ndetse ngo birimo kugenda bigaragaza insinzi ku ruhande rumwe. Umwe mu bakomeye ngo hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ari we Joseph Kabila wavuzwe neza mu gufasha igisirikare cya M23 nyuma yaho ngo ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ngo muvize muri tageti ngo bakamuhusha, yewe ngo yari afitemo akaboko kenshi. Ibi nabyo ngo byaciye intege bikomeye cyane igisirikare cya M23 bivugwa neza ko ari nayo ntandaro y'igisirikare cya M23 ngo kuba kiri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo kuri iri zina. Yewe mu masezerano bivugwa neza ko M23 yitiriwe iri zina yabaye ku tariki ya 23. Ibyo byose bikumvikanisha indi sensibilite ngiri kuba wikendi mu buryo bukomeye abasirikare ba M23 muri foro z'urugamba. Ibyo nk'aho bidahagije bikumvikana ko ibintu noneho ngo bijye gushira ku ndunduro igisirikare cya M23 kuko kubufasha bwakorwaga ku gisirikare cya M23 bigizwemo uruhare na Joseph Kabila wahoze ku butegetsi ubwari urwo ku rwego rwo hejuru mu buryo buhambaye. Amakuru y'ubutasa kemeza neza ko AFC Alliance for Avo Congo ngifatanya mu bikorwa bya politiki n'igisirikare cya M23 inayo yacitse intege mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko abayobozi bayo nyuma y'uko ngo bashizeho sniper ngo w'umucunguzi w'iki gihugu cya Repubulika Demokarasi ya Kongo wo gutuma uduce dutandukanye hano muri ubutaka tudafatwa, yewe ngubu noneho yaba ngo yari abafite neza mu bipimo bose ngo n'abakiri muri ubutaka bwa Kongo ngahubwo baburiwe irengero, yewe bikumvikanisha indi nsinzi ikomeye cyane. Bwana Fachi Beto aho muri Presidence ya Repubulika Demokarasi ya Kongo aherutse gutangarizayo amagambo akomeye nyuma y'ibiganiro ngo byabereye Rwanda bakamubaza impamvu ngo yanze kwemera ibigendanye n'amasezerano yasinywa hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko ngo bikarangira bibaye iby'ubusa bya nyabyo nk'uko mwakomeje kubyumva kuri Razo Sosiye babitangaza ku bigendanye n'imyanzuro ishobora kuba iravuyemo itari myiza ku ruhande rw'igihugu cy'u Rwanda. Yewe ngo byari byitezwe neza ko nk'ikigendanye n'amahoro muri M23 nibura ngo wabone agahenge ariko nanone ibikorwa byarakajijwe ndetse ngo hafashwa imyanzuro ikomeye iremereye. Ati mbona nk'ubone Kagame najya ahakana ibigendanye n'uko afashe umutwe M23 kuri foro y'urugamba ariko yagera aho neza neza ahandi ngo bikagaragara neza ko ngatabifasha ibintu byababaje bikomeye cyane bwa Fachi Beto ndetse ngo umujinyi uriyongera ku
kuburyo ngo atiganiriye ubwe nyakubaha Perezida Repubulika Rwanda Paul Kagame ngo baganire akantu ku kandi bagatotore ibyo yewe na kintu bavugana kubigendanye n'ibyo gusinya amasezerano ngo bacamo Repubulika Demokarasi ya Kongo inshuro ebyiri byiswe balkanization. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande muri update ni generali w'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo ugaragaye ari kumwe n'ibikoresho bidasanzwe by'intambara, ariko ibyavugishije benshi ni indege mu bwoko bwa Suko 35 fighter jet yarangiye kugera muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, nibura ngo gishobora kuzenguruka igihugu cy'u Rwanda mu gihe kitangana n'amasaha 3 yose hose hose, ikaba irarangije mu bikorwa bya gisirikare giri hejuru cyane. Turaje tuyigarukeho n'amakuru y'ingenzi twafatirijeho neza ku ruhande rumwe byose mu bikorwa kirimbuzi biteguruye nk'igisirikare cya M23 ndetse n'igisirikare cy'u Rwanda ngo kiri muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bakagihindukirana ngo bakazana iyi ntambara bakayizana muri iki gihugu cy'u Rwanda Kigali, uko Perezida Felix Antoine Tshisekedi ahora bivuga umunsi ku munsi ko isane bariraho no mu Rwanda yewe ngo yababere ubundi buryo ni ikintu cyiswe ngo urupfu rugiye kunuka muri iyi ntambara y'akarere mu buryo bukomeye nyuma y'abasesenguzi bagaruka ukantu ku kandi. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nuko aho hiswe Kishishe Katwe Nyanzare aho hose ingabo z'abazarindu zahajagajaze M23 ngo bayifungiyemo hagati bya nyabyo kugeza ubu yabuze ubwinyagamburiro. Ikirimo kumvikana ngo n'abasirikare b'iki gisirikare barimo gusimbuka imirongoti ngo biruka kibona mu maguru yewe ngo bayabangingata mu buryo bukomeye aho bise Kirima operasiyo y'ingenzi niho yatangiriye. Ubundi neza neza aba M23 batangira gushirwa mu mvuto ni operasiyo turi buze kugarukaho mu buryo bwimbitse, na urumva kaza gutungurwa mu bundi buryo yewe ibintu byongeye kuraremera muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo byongeye kwegerezwa umutima ku ruhande rumwe. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mweso muri plantation ahegereye neza inzu z'abazungu aravugwa kwicwa kw'abaturage bagera mu 9 bikozwe n'igisirikare cya M23 n'indi reference igaragajwe mu banga rikomeye, ndetse ngo ni ibintu biteye ubwoba yewe abaturage bazize iki ese M23 bikora kuyihe mpamvu. Ibyo byose twabifatirijeho mu banga rikomeye twaje tubigarukeho n'ubuvugizi bweruye burimo gusabwa n'abaturage b'Abanyekongo ko izingabo za M23 zirimo kubabongamira mu bikorwa byabo bya buri munsi nk'ariko ikiswe lobbying yo ngo ni karabutaka ku buryo ngo nta kintu wakeka. General Kabido akomeje guhana ndetse no gukubita hababaza bikomeye cyane abasirikare b'iyi muri M23 uturaza kuhagaruka aho bita Gihira Kicanga umuhanda ujya mweso, naho hongeye kumvikana yo amakuru y'ingenzi kandi araza kunezeza bikomeye cyane command post y'igisirikare cya FDC, ndetse ngo n'amafoto n'amavideo yafashwe ni menshi nk'uko bigaragara. Ibyo byose turabifite twongeye kubatumira abakozi bakadasohoka mu bice muhereremo byose by'isi mwongere muze duhurire hamwe kuri uyu muyoboro w'amakuru agezweho umutekano politiki na diplomasi yose niho yakubiye. Mudushyigikire mukanda like subscribe munsi gato kuri YouTube itukura kane no kunzugira kugira tujye tubana mu makuru agezweho umunsi ku munsi tubahaye ikaze. Ibikorwa byo by'ingabo za FDC zikomeje kugeraho mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo nta gushidikanya ko biri buze kubageza ku ntsinzi yewe amahoro agahinda abaturage ba Kongo bakizezwa wita basubizwa mu byabo mu bundi buryo. Ariko nanone mu myiteguro ya gisirikare yakomeje kugenda yumvikana muri rezo sosiyo iyo nayari hagije gahubwe ngo izo bagize ibanganizo nyinshi cyane muri izo operasiyo zo kuzana ibitwaro kirimbuzi abasirikare barimo gutozwa kugeza ku rwego rudasanzwe bise special. Igisirikare cya SADC kirongeye gisohora inkuru ikomeye cyane kidakarara intambara ikomeye ku bareke bari bo bataka ku mirongo imbere ku rugamba bwa mbere yewe iyi advance yo ngo nakarabutaka ngo SADC niyo bagiye kurekana.
mu banga rikomeye ngikayobora urugamba M23 ngo bakayereka munsi y'ikirenge ubundi agasumburutso bakaba baragaciye muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yewe ngo nani yumva ndetse nani ikoma mu buryo bukomeye kuri M23 bashaka ko igaragara muri ubutaka bwa Kongo si byo gusa ariko n'umwaho bidahagije igisirikare cya M23 cyongeye gutetera mu buryo bukomeye ku bw'inkuru yiswe ubutasi ku ruhande rwabo ariko mu banyekongo bo bazi neza mu banga rikomeye ni ifoto yagaragaye ikabavugisha bya nyabyo kubereye ubukana bw'iyi ndege mu bwoko bwa suko 34 fighter jet ni imwe mu ndege zikoreshwa mu bihugu birimo igihugu cy'u Burusiya muri Korosiki zirimo gukora akazi katoroshye mu rundi ruhande kuvuga neza ko zigera muri 3 zaje muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo yewe ubushobozi bw'izi ndege bukubye ubwa suko 35 CH4 F16 ndetse n'andi majets yose mwumvishe muri ubutaka bwa Kongo yewe ngiginga yinga suko 57 byanugwanugwanaga neza ko yageze ku 40 ku rugamba mu rutaka bwa Kongo mu banga rikomeye yewe ivuye mu gihugu cy'u Burusiya ngwa neza ko isuko 34 fighter jets neza uniyo iraca gasumburutso kaba M23 karimo kumvikana muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu bikorwa bya gisirikare bihambaye cyane kubigiye kuza bigabwa n'igisirikare gihariye cyiswe speciale kimaze iminsi gikurikiranira hafi ibigendanye n'ikoranabuhanga ngo rirenze mu mirwanire hano muri ubutaka bwa Kongo birimo kugirwamo uruhare rukomeye cyane n'abacenshuro guturuka muri Romania ndetse n'abarwanyi b'abahibu bose ngo bavanye mu kintu cyiswe special ni ku ruhande rwa FDC kubundi ibi bikorwa by'intambara byose ngo barabyiga neza M23 coordinate nazo ngo barazifite 5/5 yewe ngikintu cyiswe surveillance yarakozwe ngo kugeza ku rwego rudasanzwe kubundi igisige ngo no gushira mu bikorwa ibigendanye nibi bikorwa mukomeje kumva ngo byategura ingabo za M23 ikintu cya mbere kiri kwa essayage byatangiye kudemoraliza abasirikare b'igisirikare cya M23 kubera gucika intege mu buryo ukomeye cyane kubera ibyo bitero bidasanzwe ngo barimo kugerageza uko babivuga ngo batiri batangiza intambara ya nyayo ku gisirikare cya M23 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nuko iyi ndege ifite ubushobozi nibura ngo kuzenguruka igihugu cy'u Rwanda mu gihe kitarenze amasaha ane yose bose hose ikaba yarahazengurutse ngibaze noneho ibirometero birenga 23,388 byose ngo nukubizenguruka amasaha ane gusa noneho ngo kivuye amajyaruguru muri coordinate ngo M23 irimo muri enewo zayo naho ngo habagashya mu buryo bukomeye ikiswe mizire ishobora kwikorera ngo ni amatoni hafi 500 iyi ndege ni karabutaka ntabwo wayegeranya na suko 25 wakomeje kumva ko yakomeje gukoramo akazi gisirikare cya M23 ibyo nk'aho bidahagije yewe uyu Christian Kiyoe Sonkisho yari yifotoranyije n'ibindi bikoresho bimuri iruhande ariko by'ingenzi bigendanye na Air Minecraft yageze muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo bamwe bati gute ese ibi nibyo cyangwa ngo nibikabyo by'itangazamakuru ku ruhande rumwe ibyo byose byaje gushyirwaho akadomo bya nyabyo borongera barabatigisa M23 ibyo bibazo byose bibazaga bongeye kubicaho akarongo no guca nk'umurongo utukura aho M23 ngo idakomba kurenga hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse ngo no kuyumvisha neza ko igisirikare cya FDC gifite imbaraga na power mu bigendanye na financial bityo rero ngo nakukijenjekera ku ruhande rumwe si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande General Kabido w'igisirikare cya FDC uyoboye operations zigendanye n'urugamba mu bice bitandukanye birimo Muhongozi Gihira Kicanga umuhanda ujya mu iso bongeye kumvikanayo ikintu cyiswe operation Karabutaka aho se hafunzwe aba M23 ngo bagerageza guca nibura mu masaha y'ijoro
ngo bagiye gutanga umusada aho byanze, ndetse ngo ibi byose ngo bari bayifatirijeho makuru y'ubutasi. Yewe ngo barabazibira babura ayo bacira nayo bamira, ngo basa nk'abazengurutswe ngo M23 bo barimo kugenda bagaragara neza neza babundabunda bakuruzinda hasi. Yewe ngo ufashwe ni mu gipimo muri tageti ba sniper, aha bararegiye 5-5 ibibunda babitwikijeho ibikori. Yewe aha aba M23 ngo bahahure n'uruva gusenya mu banga ariko bibi aho muri mweso n'ubundi aho bita plantation, bumvikanye ikintu gisa n'inkuru mbi ikomeye cyane. Abarwanyi ba M23 bishe abaturage bagera mu 9 bose. Ibi bikorwa subwa mbere M23 byumvikanyeho, ariko ku rundi ruhande ikabyitira igisirikare cya FARDC. Ibyo ni ibintu bikomeje kunyuza muri propaganda n'inkomashimi zayo mu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko, nonone ku rundi ruhande